Muraho neza abakurikiye Kingred TV. Kingred TV ni channel yaziye kubagezaho ibyishimo gusa. Muri iki kiganiro rero tugiye kuganira ku bwoba, ikintu cyitwa ubwoba. Ubwoba ni bumwe bwica hazaza h'abantu benshi cyane. Kandi ubwoba ni ikintu kidafite akamaro muri ubu buzima bwacu bwa buri munsi. Ni gute watsinda ubwoba? Hari business wenda wateguye ariko ukavuga ati se ninshora amafaranga nkashya ariko nari mfite karangira mpiye ngasubira ku isuka. Bimwe tuzi nyine byo gusubira ku isuka, ugasanga nyine bibaye ngombwa ko usubira ku isuka koko. Icyo ni cyo cyabiteye rero ni ubwoba bumeze nk'abarenga. Ubuzima bwawe rero ikure mu bwoba, ushore uhombe, umenye ko wahombye ariko were guhomba utanashoye. Hanze aha rero abantu benshi bishwe n'ikintu cyitwa ubwoba bwo kudashora bro. Shora umushinga wawe, umanze wigeho, urebe ibizasabwa, urebe n'icyo uzakora kugira ngo umushinga wawe imprime. Hasigaye utangire umushinga wawe, ushore ibitekerezo byawe n'amafaranga. Ubwoba buke urebe ngo ibintu biramera neza. Umusore rero yagize ati aho ngeze hose kugira ngo magere, ikintu cyabinshubuje ni ukutagira ubwoba muri business. Okay, matubere isuku.